yo kuva saa 3 kugera saa 9 saa 9 zuzuye yego nibwo Papa King yahageze. Nukuvanga amateraniro Nukuvanga amateraniro atangiye kuva saa 3 ageza saa 9 atarinjira mu rusengero. Kuririmba yego nta kwigisha kwari guhari. Kwari kuririmba no gusirimba no kugira byonyine. Yego nta kwigisha kwari guhari. Papa King akimara kugera aho hanze abadiyakoni biwe yego no kuvuga ngo niba uzi kuri perezida aza afite abarinzi. Abadiyakoni bari mu rusengero ariko no kuvuga ngo akigera imbere yego ku kibuga bahise basohoka hanze baragenda bamwe bagenda imbere bamutwaje Bibiliya n'amazi yego aragenda ahita aca mu bantu ahita agenda ahita yicara ku ruhimbi. Muri ayo masaha mwafashe yo kuva saa 3 kugeza saa 9 byibuze baba barabahaye n'umwanya wo kwiyegeranya n'Imana kwihana? Reka ibyo bintu nibibaho ni ukuririmba gusa. Urumva uko ari ugusenga? Ni ukuririmba gusa noneho bagacishamo bakavuga ngo umukozi w'Imana ngo isaha ngo y'ubuhanuzi ngiye kugera, ngo umukozi w'Imana agiye kuza, ngo mwihangane ngo isaha ngo yo gukirira aho ngiye kugera. Wajyaga kubona aravuze ati hari inyuma hari umuntu ufite ikibazo iki hazamuroze gutya na gutya naze hano musengera. Yego yarabasengeraga pe bakituraga hasi bakavuga urumva n'abadayimoni akavuga ngo barimo kuvuga akanabavugisha yego akavuga ngo arimo kuvugana na Rusufero akavuga ngo agiye gukingura ngo icyumba ngo bamurogeyemo. Yego bandi kukubaza abo bantu yabwiye ngo baratanga amafaranga ni ituro yarababwiye bagomba gutanga kugira ngo basengere? Ni ukuvuga ngo twatuye inshuro zigera muri 4 mu byiciro kuvuga ngo niba ari 20,000 barajya uruhande rumwe, niba ari 100,000 barajya uruhande rumwe, niba ari 30,000 barajya uruhande rumwe gutya na gutya. Bagenda basimburana nyine uko bagiye batanga amafaranga. Yego aravuga ngo batanze amafaranga menshi ubajye ku ruhande rumwe, noneho ngo we arabasengera nyuma ngo abandi bagiye. none umva babandi babakire nyine ubona nyine bafite amafaranga w'insigana. Noneho twe twatanze makeya nigeze dusengera kuva ku 10,000 kugera hasi yigeze dusengera. No kuvuga ngo yasengeye abatanze mugende ngo muzagaruka. Yego Prezire we ari kuvuga ukuri, aravuga ukuri n'abari baravuga ukuri kuko ibyo bavuga nibyo ni nabyo navuze. Ndavuga ngo Papa King iyaba koko ahagaze ku kuri ibyo Pastor Claude avuga ngo Prezire yamwatse miliyoni 2 nawe azi koko yamwatse miliyoni 2 amurenganya, afite ibimenyetso nawe yamujyana muri yari kujya kumurega. Kandi ikindi abantu bakwiye kumenya, ntabwo ntekereza ko Papa King yajya kurega Prezire azi ko hari abantu benshi bari hano hanze yahemukiye, kuko azi ko aramutse amureze bikamenyekana abo bantu bose bamuhagurukira. Yes, ndabasuhuje inshuti bakunzi ba Kwizera TV aho muherereye mwese, abari mu Rwanda, abari hanze y'igihugu cy'u Rwanda, mwese mbifurije kugubwa neza. Aka kanya hari umuvandimwe wifuje ko tuganira ku bintu bya Papa King ndetse ashimangira ukuri kw'abantu batanze ubuhamya kuri Zaburi nshya, avuga ko ibyo batanzemo ubuhamya bavugishije ukuri, ndetse hari n'ibindi yifuje kutuganiriza byamubayeho ageze mu rusengero rwo kwa Papa King. Rero muri hangana agatelefone ngiye gukoresha ni gato niko mfite muri iyi minsi, niko ngiye gukoresha kugira ngo tuvugane. Amajwi ashobora kuza gusohoka nabi, ariko mwe mu nkurikiranye babyeyi banjye, bashiki banjye, bakuru banjye, barumuna banjye, abavandimwe, ntabwo muri mwe haburamo abantu mwamburesinga nkaba nabasha kugura telefone nini yo kujya imfasha gukora ibiganiro. Rero ngiye kumufata kuri telefone tuvugane, ubundi mukurikirane iki kiganiro mutuje, mwumve ubuhamya bw'uyu mugabo. Reka dutangire twumve icyo agiye kutubwira.
Yes, hello. ni ukuvuga ngo Yego. Wari umbwiye ngo ibintu Plaisir n'abantu bakoranye ikiganiro ngo bari kuvuga kuri Papa King nibyo. nimuza kubwira Yego. Plaisir kibiriya cya kigabira biganira akoresha akorana n'abariya bantu Baraba mama, yego. Biriya bintu bavuga nibyo. urumva Yego. hano Ndi kukumva. no kuvuga ngo Mm. ibintu nanjye nagiye ndabyibonera igihe nigiriye urumva Yego. sinari nsanzwe nsengerayo icyo gihe nawe mfite ikibazo cyo mu nda Yego. nkamubona kuri YouTube akora biriya bintu Asengera abantu, akora ibitangaza. asengera abantu bakitura hasi Yego. ndangije nibwo navuga ati nanjye uko byagenda kose ngomba kuzajyayo noneho mfata nimero ye. Yego. Hano Ndi kukumva. mfata nimero ye ndamuhamagara. Yego. maze kumuhamagara arangije arambwira ngo ngasengera mbere y'urukiko rwa gisirikare hanyura. Yego. njye narateze njyayo yarambwiye ngo iteraniro ritangira 3:00 buri kageza 12:00. ndangiye ndavuga ati nzaza. Yego. icyo gihe narateze njyayo. maze kujyayo nibwo bwa mbere nayo ngiye nanasuye ariko ndangije maze kujyayo nagezeyo 3:00 uko yabimbwiye. ngezeyo ndagenda ninjira ahantu winjiri ahantu urusengero ahantu yasengeraga ni ukuvuga ngo imbere aho hari ikinamba. Yego. kinamba rwose bogerezamo imodoka. ndagenda ninjira njyayo. Yego. ngezeyo kuva 3:00 kugera 9:00. 9:00 zuzuye. Yego. nibwo Papa King yahageze. Ni ukuvanga amateraniro. Ni ukuvanga amateraniro atangiye kuva 3:00 ageza 9:00 atarinjira mu rusengero. kuririmba. Yego. nta kwigisha kwari guhari. kwari ukuririmba no gusirimba no kubyina byonyine. Yego. nta kwigisha kwari guhari. Papa King akimara kugera aho hanze abadiyakoni biwe. Yego. ni ukuvuga ngo niba uzi kuriya perezida aza afite abarinzi. abadiyakoni bari bari mu rusengero ariko ni ukuvuga ngo akigera imbere. Yego. ku kibuga bahise basohoka hanze baragenda bamwe bagenda imbere bamutwaje bibiliya n'amazi. Yego. aragenda ahita aca mu bantu ahita agenda ahita yicara ku ruhimbi. ntiyigeze asoma bibiliya aragenda yicara imbere. Yego. amaze kwicara imbere igihe cyo kugira ngo asengere abantu. hari umudiyakoni uko yabivuze ukuriya abanza agasohoka yaciye mu muryango wo hirya asohoka ajya hanze. Yego. ameze nk'ujya kuri tuwarete. urumva. Yego ndi kukumva. uko yaciye mu muryango mutoya w'urusengero ahinguka inyuma. Yego. nari ndimo. amaze kuvayo yaje ntiyongeye gusubira ku ruhimbi yahise aza ahita afata mikoro atangira kwisenga. Avuye hanze nta kindi yahise akora, yahise aza gusengera abantu. yahita aza gusengera abantu. noneho ni ukuvuga ngo iyo isenga kwiwe. Yego. wajyaga kubona aravuze ati hari inyuma hari umuntu ufite ikibazo iki n'iki hazamuroze gutya na gutya naze hano musengere. Yego. yarabasengeraga pe bakituraga hasi bakavuga urumva. n'abadayimoni akavuga ngo barimo kuvuga akanabavugisha yewe. Yego. akavuga ngo arimo kuvugana na rusufero. akavuga ngo bagiye gukingura ngo icyumba ngo bamurogeyemo. Yego. narinda aho ngaho ngiye mbyirinda. noneho ngewe ikintu cyantangaje. Yego. nagiye mfite target y'uko rwose bagomba kunsengera rwose nkakira.
navuyeho ntiyigeze ansengera. yego yewe umva navuyeyo umva n'ubundi numva uko nagiye neza ariko nyimeze kandi yaravuga ngo abantu buri bizere ngo barakira. yego arangije none ikintu cyantunguye noneho gikomeye ni ukuvuga ngo kwaka amaturo kwiwe. yego ni ukuvuga ngo yaravuze ngo buri muntu wese agiye gusengera abantu ngo abafite amafaranga ya n'aya ngo ndabasengera. gushyiraho icyiciro cy'amafaranga y'abantu baraguture. yego ndi kukumva, ndi kukubaza abo bantu yabwiye ngo baratanga amafaranga, ni ituro yari ababwiye bagomba gutanga kugira ngo basengere? ni ukuvuga ngo twatuye inshuro zigera muri enye mu byiciro. noneho ni ukuvuga ngo yarakubwiraga ngo utanga amafaranga guhera ku 5,000. yego kuzamura uri munsi y'5,000 ntabwo yamusengeraga. kandi noneho ariyo amafaranga menshi gutya, niba ari ukuvuga ngo niba ari 20,000 barajya uruhande rumwe, niba ari 100,000 barajya uruhande rumwe, niba ari 30,000 barajya uruhande rumwe gutya na gutya. bagenda basimburana nyine uko bagiye batanga amafaranga. yego noneho ni ukuvuga ngo icyo gihe nanjye nagiye mfite 8,000. urumva? yego 8,000 byanjye nabisizeyo. naho urabitura? urumva nabisizeyo. yego maze kubisigaye. noneho we ukuntu yabigenje yahereye ku batanze amafaranga menshi. yego aravuga ngo batanze amafaranga menshi urajya ku ruhande rumwe, noneho ngo we arabasengera nyuma ngo abandi bagiye. none umva babandi babakire nyine ubona nyine bafite ku mafaranga wese. noneho twe twatanze makeya ntiyigeze adusengera kuva ku 10,000 kugera hasi, ntiyigeze adusengera. ni ukuvuga ngo yasengeye abatanze. mugende ngo muzagaruka. yego yego ni ukuvuga ngo yasengeye abatanze hejuru y'10,000. hejuru y'10,000 nibo yasengeye, abandi mwese arabareka. twebwe aratureka. noneho ikindi kintu yego cyaje gutuma mvuga kuri ya muntu ngo ari akoresha n'imyuka mibi. ni ukuvuga ngo uko twasenze abantu bose yasengeye hari. yego ni ukuvuga ngo ajya kurekura ikiganiro nageze mu rugo ndavuga ati reka nze ndebe icyo cya kiganiro cyasohotse nagiye. mbona bamwe yagiye asengera, hari n'abandi atashyizeho mu biganiro. ibintu byose byabereyeho ntabwo abisohora byose. agenda akuramo ibyaho yagiye asengera abantu. hari n'umumama yasengeye yigaragura hasi ariko ntiyigeze amushyiraho nawe. ndareba ndavuga ati umugabo ni umutekamutwe nge sinzasubirayo. yego umva kuva icyo gihe sinasubiyeyo. noneho kandi ibintu uriya mudiyakoni yavuze neza nge nabyiboneye n'amaso yawe. n'amaso yanjye biriya byo kuvuga ngo iyo korari ya kabiri igiye gusoza kuririmba arabanza agasohoka akajya hanze. neza ibyo bintu byarabaye. ngewe nari ibintu biriya bintu nuza Korode arimo aravuga. Korode ahubwo we nta kazi byabereyeho. ahubwo Korode ishobora kuba nawe afite ikintu aziranyeho nta nuza na Papa King. niyo mpamvu kare nakoze ikiganiro mvuga ngo Korode ashobora kuba yishyuwe na Papa King kugira ngo cyane rwose ibyo bintu birashoboka kuko ngewe ibyo bintu nabyiboneyeho nigiriye nkubona. yego rwose biriya bintu bavuga bariya badiyakoni n'uriya mukecuru umva neza barabivuze. umva neza nge narabyiboneye. urumva ko ni ikibazo gikomeye cyane. umva naho ubundi uriya mugabo gutera ubwoba
halo yego network zari zicitse ndimo ndakubwira yego halo ndi kukumva ndimo ndakubwira ati korode urabizi ko azarwanya abantu bavuga ibintu nka biriya kandi nanjye nicyo cyantangaje. halo halo ndi kukumva ndimo nkubwira nanjye nicyo cyantangaje ukuntu Pastor Claude yaje avuganira uriya mugabo. uriya mugabo nawe ashobora kuba afite imyuka mibi kuko arwanya abantu baza bavuga ukuri. Bomba ntibisanzwe pe. Ntabwo bisanzwe rwose njye ntabwo ukurikiye rwose umva mu kanya rwose ikiganiro cyawe ndagikurikiye. Ahubwo nsanze kabisa uri umuntu ushyira mu gaciro ukavugisha ukuri pe. Umuntu aba agomba kureba ku mpande zose ugahuza kuko njyewe biriya biganiro Brezil yakoresheje. Yego halo ndi kukumva. biriya biganiro Brezil yakoresheje byabariya abadiyakoni. njyewe nabiteze amatwi ndabyiyumvira nsanga ibyo bavuga byose warabyiboneye n'amaso yawe. narabyiboneye n'amaso yanjye pe. ntabwo ari ukujya kuvuga ngo ibiki n'ibiki njyewe nigiriyeyo pe. sinari mpazi rwose ahakorera ntihari mva njyewe ndi Kanombe ariko no kuvuga ngo nateze njyewe njye Nyamirambo. Yego neza ahantu yakoreraga ni ahantu harimo igaraje bogerezamo imodoka. Kinamba hariya ku rukiko rwa gisirikare imbere yaho neza. njye nagiyeyo pe. urakoze cyane no kujya mudufasha gutanga ubuhamya nk'ubu ngubu kuko biradufasha cyane. nka kare hari umuntu wakurikiranye ikiganiro nakoze ambwira ko Papa King n'ubundi hari n'ibindi byigeze kumuvugwaho mu buryo bwo gutuburira abantu akababeshya ngo Imana ibohereje hanze ngo ibajyanye hanze yarangiza nyuma agahindukira akabahamagara akabahuza n'abantu b'abasikama yateguranye cyangwa se yakoranye nabo iyo diro avuga ko bari buze kubafasha mu gutegura ibyangombwa byo kubajyana hanze bikarangira bantu bariwe amafaranga. ari nabyo nge nasaba hari n'abandi bahuye n'icyo kibazo bahaguruke bavuge kugira ngo ukuri kujye hanze kuko iyi saha kuriya Pastor Claude yahagurutse asa n'uri kwataka Brezil. navuga ko abantu bashobora kubona Brezil nk'umuntu mubi. bashobora kubona Brezil nk'umuntu mubi. Brezil bareke kumubona nk'umuntu mubi kuko Brezil ibyo arimo arabisohora ni ibintu by'ukuri bya nyabyo urumva. Yego bareke kuvuga ngo Brezil ngo yakoze amakosa. nta kosa yakoze kuko ibyo yakoze ni ibiri byo bya nyabyo pe. kuko n'abantu ibyo bavuga nibyo 100% kuko njye nagiyeyo. oya Brezil we ari kuvuga ukuri. aravuga ukuri n'abariya baravuga ukuri kuko ibyo bavuga nibyo. ni nabyo navuze. ndavuga ngo Papa King iyaba koko ahagaze ku kuri ibyo Pastor Claude avuga ngo Brezil yamwatse miliyoni 2 nawe azi koko yamwatse miliyoni 2 amurenganya. afite ibimenyetso nawe yamujyana muri yari kujya kumurega. kandi ikindi abantu bakwiye kumenya ntabwo ntekereza ko Papa King yajya kurega Brezil azi ko hari abantu benshi bari hano hanze yahemukiye kuko azi ko aramutse amureze bikamenyekana abo bantu bose bamuhagurukira cyane rwose. bariya bamama twabonye bari gutanga ubuhamya ni bake mu bantu yahemukiye. umva ni benshi pe. yahemukiye abantu benshi cyane ni benshi cyane rwose. kuko ni nabyo abari abantu ni nacyo kintu bakwiye kwitondera. gukurikira ibitangaza ngo umupasiteri ngo arasenga ngo abantu ngo bakuzura imbaraga z'Imana ngo abantu bakabona ibitangaza burya abantu bakwiye kubigendamo gake. ni ukuvuga ngo ngewe njya kujyayo urumva. Yego njya kujyayo nabona agasengera abantu ariko byembyiteho. ntabwo wasanga ari bya bindi by'abatubuzi. Yego noneho ngenza kubona umuntu arimo byamushyize imbere arimo gutanga ubuhamya.
aravuga ati ariko ubundi hari ahantu wazajyayo. erega bariya abantu batanga ubuhamya, uzi ko bariya abantu batanga ubuhamya bari gushima Imana. njyewe namaze kumenya ko ahubwo bariya abantu abishyura. bariya baba bateguwe, ni abantu baba bateguriye mu gikari. ubundi uriya uko abakora ni ukuvuga ngo abafite abakomisiyoneri bashinzwe gushaka abantu bazaza bagatanga ubuhamya bw'ukuntu basengewe bagakira, cyangwa se abantu bari buze akabasengera avuga ngo barwaye uburwayi runaka, bakazagaruka batanga ubuhamya ngo barakize, akishyurwa n'ibihumbi 100 bitewe n'ubuzima arimo bubi, akabyemera akavuga se wayi nabyanga. yego biriya bintu noneho ngewe ikintu cyantunguye kugira ngo abantu tuve mu gitondo numva navuye nanasaraye rwose kuva mu gitondo kugera saa 9 ari ukubyina no kuririmba byonyine, noneho nanahagera kwa kundi usanga hari mwarimu wigisha ntawe wari uhari, ntawe uretse umukobwa wari uhari wabyinishaga abantu akaririmba akagira. ese ubundi muri ayo masaha yose yo kuva saa 3 kugeza saa 9 mwafashe muhimbaza? muri ayo masaha mwafashe yo kuva saa 3 kugeza saa 9 byibuze baba barabahaye n'umwanya wo kwiyegeranya n'Imana, kwihana? reka ibyo bintu nibibaho ni ukuririmba gusa. urumva uko ari ugusenga? ni ukuririmba gusa, noneho bagacishamo bakavuga ngo umukozi w'Imana ngo isaha ngo y'ubuhanuzi igiye kugera, ngo umukozi w'Imana agiye kuza, ngo mwihangane ngo isaha ngo yo gukirira aho igiye kugera. ese ubundi bwo alo reka manze nitaba umuntu ndaje ubundi. sawa. yes, bakunzi ba Kwizera TV, ngira ngo ubu ni ubuhamya mwiyumviye n'amatwi yanyu, muraza kwihangana, ndi gukoresha agafone gato, sinzi ko ijwi muri buze kuryumva neza, ariko hari umuntu wadufasha cyangwa se wakorera umugisha, wadusapotinga tukabona telefone nzima, telefone nini yo kugira ngo ijye idufasha gukora ibiganiro, dukora ibiganiro bimeze neza. nyine urumva ijwi ntabwo rimeze neza, ariko ntekereza ko muri buze kubyumva. ntekereza ko ubu buhamya ni ubuhamya bw'umuntu wakurikiranye ikiganiro nakoze kare, umuntu ubwe yitangiye, ni umuntu ubutanze, avuze ibibi bya Papa King. mw'abantu rimwe na rimwe hari igihe twavuga kuri aba bantu mukagira ngo ni urwango cyangwa ngo ni ishyari tubafitiye, ariko nta shyari tuba tubafitiye, ahubwo ibintu tubabwira ni ibintu bibaho. hari umuntu wanditse komenti mu kiganiro, niba ari mu kiganiro sinzi, ndaza kubyibuka neza, avuga buryo ki yajyanye abantu, abajyaniye Pastor Bosco, Harerimana Jean Bosco, umushumba wahoze umushumba wari w'itorero rya Zirafati, abajyana ngo babasengerwe, abajyanye nk'umuntu ubajyaniye umukozi w'Imana, abagejejeyo aho kugira ngo bantu basengerwe, bisanga bari guciririkanwa amafaranga n'umushumba wakabasengeye. ese iryo ni ryo sengesho mukeneye? wibaze ngo Bishop Harerimana agera ku rwego abwira abo bantu ngo mbese ko muri kwanga kuma amafaranga kandi uburwayi ngiye kubasengera, iyo mujya mu Buhinde mwari kwishyura amafaranga menshi cyane. munyemerere mbanze nitabe uyu muntu n'ubundi dukomeze twumve, tuganire nawe, abohoke, nawe avuge ukuri kuri ku mutima we. alo yego nahundi rwose nakunda ukuntu uvugisha ukuri, n'ubundi rwose biriya bintu rwose bari abantu bavuga ahubwo Perezida rwose nakomeze avugisha ukuri, abantu bashaka gusenya izina ry'Imana ahubwo bave mu bantu bose. oya, ntabwo tuzemera guceceka ngo ni uko abantu baturakariye cyangwa abantu badututse muri komenti. oya, tuzavuga ukuri uko kuri. umuntu ntuvugisha ukuri, umuntu akaza kuvuga nabi, ubundi nawe ushimwa n'abantu, Imana ukorera neza uguhesha icyubahiro cyane rwose. naho ubundi kuvuga ngo Claude araza, undi buriya njya nibaza Claude, ubundi buriya ni umupasiteri waheye. Claude usibye kuba yiyita umupasiteri,
nta n'ahantu hazwi yaba yarasengewe ngo bamusengere ubupasiteri, ntekereza ko ari we wabyiyise. buriya nawe niwo muhamagaro we, buri wese agira umuhamagaro we, burasanga umuhamagaro afite ari uwo gusenya umurimo w'Imana n'abakozi b'Imana. rwose mba iyo wese nibaza undi leta rwose yakagombye kuzagira igikorwa kuko batarakabije. Arakabije cyane, ariko nawe ntabwo tuzajya tumureka ngo akore ibyo yumva ashaka, tuzajya tumuha ukuri. arakabije rwose. icyo nzi cyo ibyo yigira byose hejuru yabyo hari Imana ifite imbaraga cyane ishoboye kurwanirira umurimo wayo cyane rwose. rero warumamagaye n'ubundi ndi gukora ikiganiro, ndavuga ntabwo nabura kukwitaba, ubwo n'ikiganiro tugiranye nshobora kuza kugishyira kuri YouTube kugira ngo abantu baze kumva ko ibyo tuvuga aba ari ukuri. nta kibazo rwose kuko ngiye nabyigiriye rwose nabyibonera ibyo navubone. Yego. ibintu ntawe n'ibyo ngewe rwose mbona mu narabyiboneye. Yego. bose ubishyireho abantu bamenye ukuri. ndaza kubishyiraho, kandi rwose ndagushimiye cyane kuba mufata umwanya wanyu mukadukurikirana. Imana ibahereza umugisha. kubakurikirana ni ngombwa kuko ibintu muba muvuga biba ari byiza, kuko n'abantu baba bari mu biyobe iyo bumvishije ibintu nk'ibyo bagaruka mu nzira nziza bakumva ko hari abantu b'abasikama nyine baba bashaka kwiba abantu. Yego. babibira mu izina ry'Imana kandi ari abajura. biriya ntabwo ari byo pe. ntabwo ari byo, ntabwo bikwiye cyane. naho ubundi Brezil ntibamutera ubwoba uriya mugabo ntakomeze kumutera ubwoba, kuko biragaragara ko uriya mugabo yishyuwe. kwishyurwa bwo yishyuwe cyane rwose. yishyuwe kugira ngo amuce intege, ariko ntabwo nawe icyo nzi cyo nawe ntabwo aracika intege. kugira intege akagira ikindi kiganiro wongera gusohoka. Yego, ni icyo ngicyo yabikoreye. ni ukuri ndagushimira, urakoze cyane kandi rwose wowe jya uvugisha ukuri rwose turagukurikira pe. nawe ndagushimiye, Imana y'amahoro iguhereza umugisha. nawe sawa mugira umugoroba mwiza. Yes, ngira ngo mwabyiyumviye inshuti bakunzi ba Kwizera TV. Nge nekereza ko nta kintu narenza kuri ibi bintu uyu mugabo avuze, ariko birababaje kuba abantu bajya mu rusengero bagahera saa 3 bari guhamiriza, bari kubyina, bategereje umushumba. Kandi tuzi ko mu rusengero, tugiye mu rusengero tuba tugiye kwigishwa uburyo bwo kugendana n'Imana ndetse no gukiranukira no gukiranukira Imana, ndetse tugafata n'umwanya wo kwiyegeranya n'Imana, kuko igihe tumara hanze nicyo kinini. Ariko ibaze kuba abantu bafata umwanya munini wabo wose bakawufata ari umwanya wo guhimbaza abantu, bagatutubikana, n'igihe umupasiteri aje akaza ari gukora ubusikama bwo gukuramo abantu amafaranga. Nje icyo nakavuze, Papa King, ibintu Pastor Claude ari kwigira, Papa King bakagombye ribu yakamuhamagaje, kuko uko biri kose hano hanze hari abantu benshi bafite ubuhamya bw'uyu mugabo wabahemukiye mu buryo bufatika, nk'uko Harerimana Jean Bosco yafashwe kubera ubusikama, na Papa King yakagombye gufatwa akaryozwa ibibi yaba yarakoreye abantu, cyangwa se akaryozwa amafaranga, cyangwa agahabwa igihano cy'abantu yagiye agira ute ahemukira. Rimwe na rimwe nuko tubivuga mukadutuka, ariko ukuri mwakwanga mwakwemera, ikinyoma kizatumbagira, ariko ukuri kukiri gushaka inzira yo kunyuramo kugira ngo kuzarenga ikinyoma. Nge ndi hano kugira ngo mbabwize ukuri, mbahereze ukuri. Uzabyumva azabyumva, utazabyumva azagira ute azarorere. Nekereza ko uyu ni umuntu mpamagaye, aravuga ati nshingiye kubw'ikiganiro wakoze, reka nanjye nshimangire ko bariya abantu bagiye kwa Brezil bavuze ukuri,
kandi ibyo bavuze nanjye nagize ute nabyiboneye n'amaso yanjye. Nabonye hari abantu bavuga ngo mbese kuki muza gutanga ubwo buhamya mumaze gutandukana n'aba bagabo. Ndagira ngo mubwire ngo aba bagabo kugira wumve ububi bwabo bafite ibintu bameze nk'imyuka batongera mu bantu, abantu bakagira agahuge ntibagiye bagira umwanya wo gutekereza ku byo babona, agasa n'utabibonye ku buryo ashobora no kubona ikintu kibi ntaciteho akabyirengagiza. So rero njye navuga ngo buri wese abe maso, isi tugezemo ni isi mbi, abantu buri wese asigara arashusha umutwe atekereza icyo yakora. Niba Papa King yaricaye akabona ko gusikaminga abantu akoresheje ijambo ry'Imana aribyo bizamutunga bikamubeshaho n'umugore we n'abana be, mwe mukaza mumwita ngo ni umukozi w'Imana, birabareba. Nibabarye kuko ngibyo abapfu biribwa n'abapfumu, nibayabarye kabisa. Mukomeze kugira ibihe byiza kandi mukomeze kugira amahoro y'Imana. Ndabakunda cyane kandi mbahoza ku mutima. Shalom shalom.